Agafilime kacu tugatangira kwa muganga, tugatangiranye n'umurwayi wari uri mu kagare arimo azamura umuganga we amushyira ku mugozi amuzamura ngo mujyane muri zeke muri parafo hejuru. Ibi ni biki mwaka byaramwe, barakwerekana mubwiye ngo ceceka, arinjiye. Barakwerekana umukobwa mwiza wari uteye gutyo wahise winjira, Mana Nyagasani yari mwiza cyane. Wibuke ko wa wundi ari muri parafo hejuru, yaraje disi ahita azatangira kuvugisha wa murwayi. Ikigaragara cyo nuko yaraje kumusura wa murwayi wari uri mu kagare. Wibuke neza ko muganga yamaze kuzamukira mu mugozi ari muri parafo, yakozemo amafaranga menshi cyane. Arangije aramubwira tukomeze wiyiteho, ngiye kuguha amafaranga. Wa musore atangira guca amasiri. Barakwereka wa mukobwa wari muri parafo ku mugozi wa muganga yatangiye kumanuka gake gake yitonze. Witegereze neza, akora muri ka gakapu ka wa mukobwa, Mana Nyagasani, akuramo andi mafaranga menshi cyane. Wari waje gusura uyu musore, arangije afata agakapu ke arongera azamukira kuri wa mugozi asubira muri parafo. Mbega ubujura bukabije, Mana Nyagasani, uyu muganga ari kubiterwa n'iki? Barakwereka yarebye muri ka gakapu amaze kuvana mu gikapu cya wa mukobwa kinini, arangije akuramo amafaranga menshi cyane. Mana Nyagasani, wibuke neza ko umukobwa yaraje gusura uyu musore urwaye, arangije akuramo amafaranga menshi cyane. Aramubwira ati ndagukunda n'ubundi, ati ntago nta kintu nakwima, buri kimwe cyose nzakiguha, ariko kugira ngo ukunde umere neza. Mana Nyagasani, ese ibi byo ni ibiki biraza guherera hehe? Yakoze muri cya gikapu agira ngo arebe amwongera andi mafaranga, arangije agakapu arakabura. Uyu musore areba muri parafo ahita abona wa mukobwa agakapu aragafite ndetse n'amafaranga arimo arayakuramo, arimo arayatwara. Mana Nyagasani, arangije yagatuye hasi afata ya mafaranga akomeza kuba yafite muri parafo. Wibuke neza ko uyu mukobwa abiziranyeho n'uyu murwayi w'umusore. Mana Nyagasani, arakwereka yakomeje kwisakasaka amafaranga arayabura. Arangije umusore amutungira agatoki ati dore agakapu ngakariya, ati dore ngakariya agakapu kawe, ati nguko uko bimeze wagataye. Arangije agafunguye arebye asanga n'amafaranga na make yarimo yasigayemo, asanga amafaranga yose yamaze kugenda, sinzi uwayatwaye. Barakwereka umusore yakomeje gusa n'ahaseka, kandi umusore abiziranyeho n'uriya mukobwa. Arangije aravuga ati ibi nabyo nzigewe nta kintu mbiziho, ati kandi ntago bindeba, Mana Nyagasani. Barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho akomeza kwibaza se bigenze gute, ninde utwaye ano mafaranga ko mbizi neza ko amafaranga yari arimo. Barakwereka umukobwa yakomeje kuguma muri parafo akomeza kuvuga ati n'ubundi Mana aramutse ambonye byaba ari ibibazo. Barakwereka umukobwa yakomeje kwihangana akomeza kureba mu gikapu yitonze kuko yakundaga uyu musore. Umusore nawe akomeza kureba muri parafo, arangije areba naho amasaha yaragize abona yamukuranye. Arangije aravuga ati reka mfate inzira nigendere, ubundi ibindi tuzasubira. Barakwereka yakomeje disi kumubwira ati ndagukunda ariko uko byamira kose tigusana inazi amafaranga menshi, ariko ntabwo wambwira ngo aya mafaranga abashije kuba yajya hehe, kandi mbizi neza ko nari nyafite. Barakwereka umukobwa ari muri parafo afite telefone. Wibuke neza ko ari mu mugozi hejuru, ariko aramubwira ati bakomeza kwishimana. Warangiza aramubwira ati reka ngende, ati ariko ndagukunda, ati amafaranga nzakuzanira yandi. Arangije umukobwa wari muri parafo atangira kumukina ku mubyimba. Barangije umukobwa yarasohotse, wa mukobwa mwiza cyane yahise asohoka. Wa musore wari mu kagare arangije disi yahise ahaguruka. Ikigaragara cyo nuko ari imitwe bari bamaze guteka. Yo yatangiye kumumanura gake gake yishimye cyane, amubwira ati amafaranga tugiye kuyatamira, zitugiye kuyahekenya. Ariko uriya mukobwa n'ubundi ntago yamenye umutwe twamukinnye. Mbega abajura bakabije mwaka byaramwe, ibi ni ibiki we wabisobanura gute cyangwa wabibona gute? Barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho akomeza kwicara. Baravuga ati n'ubundi nari narushye kuri uriya mugozi nari ninaganitsemo, nabonaga numva nananiwe ariko nkabona sindi bubashe kumanuka. Barakwereka bwarakeye wa mukobwa agaruka kumusura. Akimara kugaruka wa mukobwa w'umuganga nawe urabona ko bari bakiri kumwe. Arangije urebe witegereze nutaza kugira akantu homba. Yaramubaje ati se ari kugenda yorerwa, ari kugenda amera neza cyangwa bikomeje kugorana? Yaramubwiye ati nta kibazo, ari kugenda amera neza, ati kandi wumve ko nta ribi. Ikigaragara cyo nuko uyu musore w'umusore urwaye ndetse n'uyu muganga w'umuforomo yara asa naho abizi neza ko baziranye. Ikigaragara cyo nuko uyu muganga aziranye n'uyu musore kandi basanzwe bakorana, kandi ibintu wabonye bakora ntago ari ibintu byiza, ni ibintu by'ubujura bukabije. Barakwereka disi bakomeje kuganira muri ubwo buryo, akomeza kumubwira ati n'ubundi uko byamira kose araza kumera neza, kandi ndabizi ko uyu musore ni umusore mwiza cyane kandi ubasha kwihangana. Atabasha kwihangana ntago byagenda neza. Barakwereka disi wa mukobwa w'inshuti y'uriya musore yari yagarutse kumusura amwihanganisha avuga ati uraza kumera neza kandi ndabizi neza ko biraza kucamo kandi biragenda neza. Barakwereka bakomeje kuganira muri ubwo buryo, bakomeza kuganira bitonze banatuje. Ariko aramubwira ati n'ubundi ndamukunda cyane, ati ariko nanjye nzagerageza kumwitaho. Uwo n'umuganga uri kubivuga wa muforomo avuga ati nzagerageza kumwitaho kandi azamera neza, ati kandi
nta kibazo azahura nacyo, nzagerageza uko nshoboye mwiteho kandi bizagenda fresh. Yo barakwereka disi wa muganga yakomeje kuguma aho ngaho, akomeza kumutekerereza uburyo yakomeje kumwitaho, uburyo yagiye amuba hafi kugira ngo yongere amere neza. Kandi wibuke neza ko uyu musore ni muzima, ahubwo ikigaragara cyo ni umutwe bapanze wo kugira ngo bibe amafaranga y'uriya mukobwa. Barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho, umusore akomeza kwirwaza, akomeza kwipfusha imbere ya wa mukobwa, ariko mu by'ukuri ikigaragara cyo nuko nubwo yamwipfushagaho yamukundaga disi umukobwa, yakundaga uno musore, ariko uno musore disi ikigaragara cyo yamutekaga imitwe, amwereka disi ko amukunda kandi nta rukundo amufitiye. Kandi uyu musore igihe ikigaragara cyo ndi kubona nuko yakundanaga n'uno muganga w'umuforomo wamwitagaho. Ikigaragara cyo nuko bashobora kuba barakundanaga, ariko disi umusore nabashe kubimenya. Barakwereka wa mukobwa yaramfashe inzira arigendera, arahaguruka afata inzira agende, arangije amubwira ati azakomeza kwitaho neza kandi bizagende neza. Akimara kurenga umutaru, barakwereka wa mukobwa yahise avanayo bya bifaranga byose, aravuga ati dore amafaranga twamuriye, reba amafaranga twamwibye, none urebe ko nazana nandi tutari buyafate. Barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho, akomeza kumwereka amafaranga, amafaranga ni menshi cyane. Umukobwa yakomeje kuza gake yitonze, arasohoka, ageze hanze arahagarara, ahita atangira gutega amatwi yumva amajwi bari kuvuga mu nzu. Aravuga ati dore ibintu byose twamutwaye by'agaciro, ati reba kano gakomo natwaye. Batangira gukina, bakinira ku mafaranga atari ayabo ndetse n'ako gakomo. Arangije aravuga ati dore amafaranga natwaye, aturebe n'akano gakomo nazanye, urebe ukuntu kahenze kandi gaguze amafaranga menshi. Bahakomeje kuvuga muri ubwo buryo, umukobwa yari atarajya kure, akomeza kubatega amatwi ngo abumve. Arangije aravuga ati ese burya nuko bimeze, nuko bafashe bakanyiba amafaranga, ariko yagiye kwa muganga barangiza none bakaba barimo bayakiniramo. Burya wa musore nagarwaye ni imitwe ari kuneka, mbega ubugome disi bukabije. Barakwereka yakomeje kuguma ngo bakomeza gukinira muri ya mafaranga ya wa mukobwa bamutwaye, ariko ikigaragara cyo nuko atari yagiye kure, yari yabateze amatwi ari kubumva. Barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho, akomeza kugira umujinya mwinshi cyane, ahita agaruka bwangu arakaye, anababaye cyane. Mana nyagasani, reka sange bafite ya mafaranga biraza kugenda gute, biraherera hehe? Hanyuma ngubutse ukanda subscribe kuri Inganzo TV Show kugira ngo tuzagicikwa. Yamaze kubona bagarutse, ahita afata ya mafaranga yashyira ku ruhande, ahita atangira kuza kujijisha ngo azavure umusore. Mana nyagasani, yahise atangira kujijisha ngo azavure wa musore. Araza yitonze bwangu agenda gake, arangije umukobwa aje arebye abona ngo arimo aramuvura, kandi byahehe amuvura byahe ko ari ukujijisha. Arangije aramubwira ati ibyo ni ibiki urimo? Ati uri mu biki? Turimo ndamuvura hano ku ivi, yarambwiye ko mu ivi harimo hamurya, niyo mpamvu narimo mwitaho ngira ngo ndebe ko yabasha kumera neza. Barakwereka ubwo umukobwa yakomeje kuguma aho ngaho muri ubwo buryo, akomeza kumubwira ati ibyo nta kibazo gihari, ati mwiteho nta kibazo, araza kwa mbere neza, ati kandi ndabizi neza ko n'ubundi biragenda neza sawa cyane. Barakwereka yakomeje kumwitaho, kandi umukobwa yaramaze kubavumbura, yamaze kumenya neza ko amafaranga ye bayatwaye, kandi uyu muganga ashobora kundana n'uyu mugabo n'uyu musore w'uyu mukobwa. Barakwereka yarangije yabuze ukuntu abigenza, atangira kuguma aho ngaho muri ubwo buryo. Aravuga ati ariko nyine mu by'ukuri ibyo bintu muba murimo ntabwo ari byiza, ati ushobora kuba uri kumbeshya kuri kumuvura, kandi hari utundi tuntu muba mwibereyemo tudafashe kandi tutari twiza. Ndagira ngo nanjye nzikorera isuzuma ndebe niba uwo musore arwaye cyangwa atarwaye. Barakwereka yakomeje kuguma aho muri ubwo buryo, akomeza kumuganira amubwira ati n'ubundi gihe umusore mwitaho umunsi ku munsi, mwitaho kandi nta kintu na kimwe aba yabuze, atari ko ntabwo ujya wemera ko neza uyu musore mba ndi kumuvura cyangwa kumwitaho. Barakwereka umukobwa yakomeje kureba muri ubwo buryo, arangije agira igitekerezo, aratsambuka yitonze gake numbaze ngo agiye hehe, ariko mu by'ukuri sinzi ngo agiye kubigenza gute. Yaraje afata kagare gato yitonze, agafata gake aragasohokana. Witegereze neza utaza kugira akantu homba, ndakwinginze kugira ngo kandi ngubutse ukanda subscribe kuri Inganzo TV Show utazagicikwa n'agasone nzajya ngenda mbagezaho. Barakwereka akomeze kugumana muri ubwo buryo, undasohokana kagare. Umuforomokazi bimwanga mu ndaravuga ati nyamara ko byamira kose ikigaragara cyo hari ikintu agiye gukora kidasanzwe, iki kintu ntago nyizi. Manya yarangije bakomeza kwishima disi, ubona ko aba bantu bakundanaga ahubwo uri abamubeshyaga mu buryo bwo kugira ngo bamwitwarire amafaranga. Yo dore wa muforomokazi disi uri kubeshya ngo ari kuvura umurwayi. Mana nyagasani, ngibyo ibyo bahise bajyamo. Yahise amwipfuka ishuka, baguma muri ubwo buryo. Wa mukobwa yaraje atangira gutekereza, aravuga ati ndabigenze gute? Yaje asohoka wa mukobwa arimo agenda bara y'amafaranga, arangije ahita agwa mu kantu. Wa mukobwa ahita yijijisha, amafaranga ahita yahisha, ayashyira mu mufuka w'ishati yari yambaye. Arangije aramubwira ati nabikoze namwitayeho, ati namuvuye ntugire ikibazo. Ariko mu by'ukuri ikigaragara cyo nuko amafaranga bari bamaze kuyagabana, kandi wabonye n'ibyo bakoreye mu ishuka. Mana nyagasani,
barakwereka yakomeje kugenda muri ubwo buryo, aramubwira ati n'ubundi bakomeza kuganira, akomeza kumubwira ati ntuzagira ikibazo, atari kugenda amera neza kandi ndi kubasha kumwitaho, urabizi neza ko nawe uba wabyiboneye ko nta kibazo afite. Barakwereka umukobwa yakomeje kumuganira muri ubwo buryo, akomeza kwijijisha, kandi uyu mukobwa yari yamaze kubavumbura, imipango yose bari barimo yari yamaze kuyibona. Arangije aramubwira ati nta kibazo, ati we komeza naribi umwiteho, nta kibazo, nizere ko kandi azamera neza. Barakwereka disi umukobwa yaragiye kugenda amubwira ati uretse kugira ahantu ujya, ati ndagira ngo nta kibazo wowe ujye umwitaho, n'amafaranga yose ushaka nzajya nyaguha, ariko uzajya umwitaho uriya musore wanjye, uriya musheri wanjye azamere neza, nzabigukorera byose. Iyo barakwereka disi yakomeje kujijisha muri ubwo buryo, kandi yarababaye cyane. Disi kigaragara cyo no uyu mukobwa yakundaga uriya musore, ariko uyu musore nawe akaba yaramucaga inyuma agakundana n'uyu muforomo. Mana Nyagasani mwakabyaramwe, witegereze neza n'uhumbye urahomba, kandi Nyagasani ndakwibutsa gukanda subscribe kuri Inganzo TV Show kugira ngo ujye wirebera byinshi cyane ngenda mugezaho. Iyo barakwereka disi yakomeje kuguma muri ubwo buryo, akomeza kumwereka gutyo muri ubwo buryo, amubwira ati n'ubundi ati hangana uko byamera kose, ndabizi neza ko nta bundi buryo nabona mbikoramo, ariko Nyagasani barakwereka yakomeje kuguma aho ngaho, akomeza kumuganira amubwira ati n'ubundi ndabizi neza ko nta kibazo gihari, ati n'amafaranga yose uzashaka nzayaguha, ariko umusore azamere neza kandi ujye umwitaho bishoboka kandi bihagije rwose, mu byo ashaka byose ujye umufasha kandi umube hafi. Barakwereka umukobwa yakomeje disi gusa n'ahajijisha, akomeza kumera gutyo muri ubwo buryo, arangije akomeza kureba hirya no hino n'isoni zari zamwishe, adashaka kureba mu maso y'uyu mugenzi we kubera isoni yari afite ndetse n'ubwoba, avuga ati uyu muntu naramuka mvumbuye bizaba ibibazo. Barakwereka akomeje kuganira muri ubwo buryo, akomeza kumubwira uburyo yatangiye kujya amwitaho, akomeza no kumubwira uburyo nyine bahuye bwa mbere, ariko igihe wamurangiye akazi ko kugira ngo ajye amuvura. Barakwereka disi umukobwa yakomeje kwitonda, akomeza kumva ibyo ari kumubwira, akomeza kujya abyikiriza, arangiza aramubwira ati nta kibazo, ngaho usubira ugenda umwitaho, nta kibazo, biraza kumera neza, witegereze neza utaza kugira akantu uhomba. Barakwereka yamaze kwinjira amusubije mu nzu, ahita arakara cyane, ahita akanura muri ubwo buryo, aravuga ati narabavumbuye uko byamera kose, ngiye kubakina umutwe nanjye ndebe niba uriya musore ari muzima cyangwa se arwaye. Barakwereka bwarakeye agufatira akantu kameze gatyo, niba ari pengeri simbizi, ariko aka kantu gashobora kuba ari agashinge. Yafashe uduboro tungana gutyo twinshi cyane, witegereze neza utaza kugira akantu uhomba, ariko utu tuboro tumeze nk'urushinge, ntabwo mbizi ngo badukoresha iki, ariko ibuke neza ko utu tuntu dushobora kuba dufata amashusho cyangwa se tugafata amafoto bitewe n'ahantu bagiye kuyamanika. Barakwereka yaratuzanye yitonze, atangira kudutondeka ari twishi cyane, adutondeke muri rya gare, adutondeke dushinze. Witegereze neza Mana Nyagasani utaza kugira akantu homba. Yafashe twa dupengeri twa tuntu twishi tudusumari, adurambika muri rya gare, dusa naho dushinze. Mana Nyagasani udusumari tureba hejuru, yatangiye kudushyiramo ari twishi, adushyiramo muri ubwo buryo, igare ryose araryuzuza. Yari yabanje gusasaho scotch kugira ngo tuze kubasha gufata. Mana Nyagasani mbega umudamu mubi. Arangije yafashe igare, arakwereka aryuzuza twa tuntu twari twishi cyane. Arangije witegereze neza mbega Mana y'isi n'ijuru, arangije yamaze gufata igare, amaze gushingamo twa tuntu ari twishi cyane, arangije afata ishuka ayirenza kuri twa dusumari. Mana Nyagasani umukobwa agiye kubigenza gute? Ni ibiki agiye gukora mwakabyaramwe? Barakwereka yise afata rya gare bwangu, arangije ararihindukiza. Wibuke neza ko mu igare ibintu byari birimo wamaze kubibona, ibintu amaze gushyiramo muri ra gare wamaze kubibona ko ari imisumari, kandi mu by'ukuri ntabwo mbizi ngo uyu mukobwa se agiye kubigenza gute. Ese agiye kwicaza muri wa mukobwa? Barakwereka yarinjiye, ahita asanga baracyari muri bya bindi byabo bitajya biva aho ngaho. Barakwereka ntabwo uyu mukobwa w'umuganga yari arimo asa naho ari kumuvura, ahubwo bahoraga bibereye mu bishego, bihereye muri mutwo tuntu barimo tudafashe. Arangije ahita azana rya gare, arangije aramubwira ati ngaho igendere nta kibazo, ategera ku ruhande, ubundi umufashe tumwicaze muri rya gare. Mana Nyagasani wibuke neza ko iri gare ritezemo udusumari, kandi bagiye kwicazamo umusore. Mana y'isi n'ijuru ibi ni ibiki mwakabyaramwe? Witegereze neza utaza kugira akantu homba. Barakwereka umusore yaraje muri rya gare, witegereze neza Mana Nyagasani aricara. Barakwereka wa musore yamaze kwicara, kimara kwicara yadatsa wa twese yicara muri ya misumari. Arangije ahita ahaguruka ari gutaka cyane, ati ni ibiki bimbayeho, ni ibiki ubashije kuba wankora, iri gare ririmo ibiki? Barakwereka bakomeje gusakuza cyane, bakomeza gutaka cyane. Umukobwa arangije ikigaragara cyo nuko ari yabavumbuye, arangije aramubwira ati nanjye ibi mbikoze mbishaka, kuki wambeshye ngo urarwaye kandi utarwaye? Wabitewe n'iki? Kubera iki wambeshye ngo urarwaye? Arangije aramubwira ati ni ukubera iki nyine uri gushaka kumbeshya? Jya umbwiza ukuri kandi ndashaka umbwiza ukuri, kuki wambeshye ngo urarwaye kandi utarwaye? Ko mwuvumbuye. Ariko ikigaragara cyo nuko yamuteze iriya misumari ngo ayicaremo.
Mana nyagasani mbega umukobwa mubi cyane, ikigaragara cyo nuko yamaze kubavumbura ariko umubwira ati n'ubundi kuki wambeshye kurwaye kandi ukaba uri muzima, ati kubera iki nguteze imisumari ukabasha guhaguruka kandi ubizi neza ko wari ubeshye ngo urarwaye. Ariko yari yabanze kubavumbura avuga ati mu mafaranga yanjye munasubize buri kimwe cyane cyose nabatsana gutayeho ubundi mfate inzira nigendere. Ngi ntago nakunze uburyo wambeshye cyangwa se uburyo wamemukiye ukanca inyuma kandi ubizi neza ko nagukundaga, naguhaye buri kimwe ngo amafaranga nguhiki, ariko mu by'ukuri warabashije kumemukira urangije uragenda unyereka nyine ko undenzeho. Arangije utabwira ati wowe wa muganga we wibesheshwe ngo ngura umuganga ngo uravura ngugira gute kandi buri gihe naza ngasanga muri mu bishego muri mu biki nta kintu ushobora kunyumvisha na gitoya, ahubwo icyo nshaka n'amafaranga yanjye. Atari ko mu by'ukuri nanjye narabavumbuye kera cyane nuko nabihoreye ngira ngo mbanze ndebe ese muba muri mu biki. Ariko ambwira ati gasopa utagira ikintu na gito uvuga, ati ndakwiyamye kandi nakuyamye kuva kera, ati ariko ntago wabashije kumva, ndashaka unsubize amafaranga yanjye ubundi nimushaka mugende mugiye mujya nanjye mbihorere mfata inzira nigendere nitwara amafaranga yanjye kandi nuje gake gake nago nzabura ikindi kintu nzayakoresha. Barakwereka umukobwa akomeje kuguma aho ngaho akomeza kubabwira n'abavuga ati n'ubundi mu by'ukuri narabavumbuye, ati ariko nta bundi buryo nari kubigenza, ati ariko mwakoze ibintu bitari byiza, ati kandi bizabagaruka. Barakwereka disi akomeje kubabwira n'abakomeza kubatonganya, akomeza kubabwira ati muri ubwo buryo n'ubundi uko byamera kose muzagende mupfurwa ngurwo mukomeze mubane muri ubwo buryo n'ubundi mwarambeshye. Ariko aravuga ati n'ubundi mufate inzira musohoke mugende muve hano mumvira mugende. Barakwereka disi yarabasohoye mu nzu ye, arangije abwira uwo musore amubwira ati n'ubundi va hano ugende sohoka nakwanze naraguhaze. Yo yarabasohoye muri iyo nzu disi, ikigaragara cyo nuko bamubeshyaga bamukinaga umutwe disi bagira ngo birire amafaranga ye. Mana nyagasani barakwereka yicariye aho ngaho disi akomeza kuruhuka, aravuga ati n'ubundi ntago narabimenye, ati cyabashije kwimbwira cyarankoreye. Hanyuma rero tugana ku musozo w'aka gafilime, mwibutsa gukanda subscribe kuri Inganzo TV show utazacikwa n'agasone ku butaha. Byarangiye umukobwa yicariye aho ngaho yitunze yiturije. Ciao ciao, bindi nakagaruka, ndabakunda cyane.